nekereza aho yamuye ebye abigejeje icyubahiro gishimire ubona kirabeza gishimangira itegeko nivugiba sakanda y'inzoka nasikorobiyo ntabwo zizatujya iyo birende kumva iyo birenda kubikomeza iyo birende komera kirabeza gishimangira itegeko nivugiba sakanda y'inzoka nasikorobiyo ntabwo zizatujya iyo birende kumva Amena. Haleluya. Amen. Reka duhereze Yesu ashimwe. Iyo tuvuga imbaraga z'Imana. Haleluya. Amen. Iyo tuvuga imbaraga z'Imana. Tuzivuga uko zingana kandi zingana muri twe twazirohe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ayiwe kandi zingana muri twe twazirohe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ayiwe nukuvuga ngo ngiye umurimo Imana yamaye. Uyu murimo Imana yamaye yawumaye ngukeneye kandi mbona yuko nzayikorera kuko nta kandi kazi nari nshobora usibye kuyivugira. Haleluya. Uyu muntu namubonye mbona atari umukozi w'Imana mita. Haleluya. Ari ukuntu umuntu yiga mu wa mbere agahita yimuka ajya mu wa kabiri bitewe n'amanota yagize. Haleluya. Nabonye Imana imwimura. Nucitwa umukozi ahubwo uri umwana. Uruwaje. Umwana waje. Haleluya. Umwana waje. Amen. Kandi Imana yamwishyura. Yavuganye nanjye umubwira. Amarira wari Imana yaguhoje. Imana umugana wabaye umugwa uba n'umugabo. Ha lazekotire nema. Ha Uwiteka Imana avuganye nanjye umubwira. Wari pati uri mama. Repotita sandaya sirebonema. Iki uhindu umusazi. Te kotize nema. Uwiteka Imana arambye mumubwire agusohoye mwako gahinda musozi wasemeyeho bari ukirimuyeho tekwasize nema. Iki Imana ivuganye na Yakubo wa Misiri iravuga Uwiteka Imana arambye ndarakuvuganiye. Iraki ndayibona tana position ba kui telesikoti kuidirisha ndabona muriya position ba Uitekima arahamagaye Olivier ifite imibare agiye kuvuga kane 90 Safaricom ni yandi 90
komera Imana amashyi. Izina rya Yesu, Imana iramusohoye. Ndabona marayika w'Imana abwira umubwirwa hari amafaranga ugiye kwakira. Ndabona aya mafaranga ari mu manyarwanda ibihumbi bigera muri 350. Ntabwo nzarubiturutse. Ndabona byinjira kuri telefone yawe. Icyatuse Imana ikubereye mu kazi. Ikindi Imana ikubereye ataturika komera Imana amashyi. Mwizina rya Yesu Uwiteka Imana aragiye ngo nagusubishe mwizina rya Yesu Kristo. Ikindi Uwiteka Imana telefone zakurishije wakire telefone gusetsa. Ntabwo uzasubira mu Rwanda nk'uko waho. Ntabwo bishoboka. Imana irabyanze. Nayira Imana irabyanze. Mushumba Imana irabyanze. Umuhanuzi w'Imana Imana irabyanze. Imana irabyanze. Itanga igisubizo. Nyir'izina ayo mashiwe ayo mashiwe ayo mashiwe ikona yo bawe yenge bakore nawe babo yenge bashuma menge ayo mashiwe ayo mashiwe niyo gitangaza niyo ishobora byose. N'izina rya Yesu nanjye warifiye azava muri gereza yitaza hano tuza. Ntabwo waba warakoreye Imana ngo ikukoze so. Wari wamamagara mani ngo warunanze iko niko ubonye na nabani yao. Nzavuga Imana nabonye ihagarana nanjye ikama ababyeyi ikazanira uyu mugabo naho nari muzi nduwi Nyagatare ari uw'Ikibungo akemera akanshyingira no mu mwana natanze agashyiramo amafaranga. Iyo Mana niyo nzakorera niyo nzavugira. Mu murenge wa Gatunda hahoze akarere ka Muvumba akagari ka Rwesheke iwacu ni Rugarama turatura. Ahantu haturuka y'amavuta ikimutandukanye n'amazi yego, ariko ubundi kuva Rwesheke ujya Rugarama ni iminota ni amasegonda. Niba wari uzi ko Gatunda muri ahahoze Muvumba haturuka y'umuntu ureshya nanjye yarangiza akavuga Imana.
Haleluya. Amen. Haleluya. Sangwa nize kwe bari primary hona yisi. Wabona twara ninganya. Haleluya. Haleluya. Reka mubwire kundi Imana iguha amavuta abantu bazakwizanira. Amen. Nagana ngira kumenyana n'abantu. Njewe ndamenyana n'Imana. Kuko Imana niyo ikurobanurira abo mu bantu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Wari bakora kuri piano. Haguruka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana yo mwijuru kumwe umubwire irakwakije. Amen. Irakwakije. Amen. Ku bintu byose. Haleluya. Ndetse no mu mwuka we. Amen. Imana irakwakije. Amen. Ikintu witeka Imana aramye ngo hari imigozi yari imaze igihe yaragufashe. Hanyuma noneho iyi migozi muri kugufata irangije iyitongeraho imbaraga zose z'umuryango wawe ndetse n'amazina yawe. Imana yo mwijuru irangije irambye igukuye muri iyo migozi. Amen. Izina rya Yesu Kristo. Imana irambye ngo mubwire anitagomba kubahoka mu izina rya Yesu. Agomba kubahoka mu izina rya Yesu. Agomba kubahoka mu izina rya Yesu. Iyo Mana we igira neza siseka Mana esitagoni sisitaroti shiramukinimba inyamatiwe ingahohondamo ihondamo esitagoma iyo Mana we ikuheze umugongo wayo ikuheze izakuregera Imana yo mwijuru kumwe iguhinduriye amazina. Amen. Izina rya Yesu Kristo. Amen. Kuko Uwiteka Imana ari kumwe. Amen. Ngo niwe wubaka yamara kubaka akabikomeza yamara kubikomeza akabihindurira izina akabizimanta neza yamara kubyamamariza ikabisohora. Amen. Iyo ngiyo komera Imana amashyi izina rya izina rya Yesu. Amen. Teresa nagushimiye. Imana yo mwijuru kumwe igukuye mu gicumbi cyawe. Yicarire mu izina rya Haleluya. Haleluya. Tujye gusenga Imana. Imana yo mwijuru akagera mu mubwire iguhaye amafaranga kuko nabona umutima wawe ushaririye ufite inzara n'inyota no kuvuga ngo Uwiteka
aka kantu kahoraga kanyizingiriyeho ko kuba mu buzima budahinduka, ati ndakanze, Uwiteka Imana irakarangije mu izina rya Yesu. Imana irakarangije, Imana irakarangije. Abarokore badafite ijambo ukomere Imana bashye. Haleluya. Imana irakarangije mu izina rya Yesu. Imana irikubira bari barakuroze, wafataga ntibifatike, wakoraga ariko ukabura anyuze. Mu by'ukuri nawe uzabibazaga ibikuba bikakuyobera, ariko Imana yavuze iri kumbwira amafaranga yawe Imana yahaye uburinzi. Ikintu Uwiteka njyewe ndashima Imana ikoze igitangaza cyo kuba Imana itugaruriye umuntu wacu mu muryango. Twari tumaze iminsi turimo dushaka kugira ngo Olivier afungurwe, ariko Imana yabikoze. Imana rero yabikoze, turayishimiye ko yagize neza, ikaba yabikoze akaba yafunguwe. Hanyuma rero twagira umugisha n'Imana, umuhanuzi w'Imana arabivuga, avuga ko azataha, ko bizagera ku cyumweru tugashima Imana. Rero ndashima Imana ko uyu muryango wacu ugize ibyishimo, kuko ko ku cyumweru tuzaba turimo dushima Imana kandi twatangiye gushima Imana. Ubwo rero numvaga mwafasha gukomera Imana amashyi ku by'imbaraga yakoze. Okay, nawe urashima Imana? Njyewe ndashima Imana ko yamfashije nkaba naravuye muri gereza. Navuyeyo kera. Amina, amen.